Kandi ni izina ry'Imana, nzamwereka iyi videwo, ni ukuri. Kandi atasobanuye ngo njye nkurindira ibintu. Iya, none se kubirinda nuko umuntu yemerera ngabanya ubwo icyo icyo gihe gifuri. nshaka kubikoraho. Unoze urashaka iki? Gushyiraho ingufuri. Eh? Reka urasarinde kuri intoki nigendere. None se wigende kuri kunkurakora wowe? Ibyo mbona. Yeah! Emeye mu kibuno, ariko emera irindira, ndashaka kuntinya noneho kubera ubwo ndashaka kuntinya, uzi ko mbizi byawe kubera ubwo kuntu uri kunkorakora. Reka ndashaka ibintu. Ngaho turafata videwo. Nta kibazo, ntazayishyira ibintu. Ngaho ngwino ngo Settinga kamera. Ariko Emeri, waretse ibintu bya DJ? Kandi kubirinda. Ariko se Emeri, uri kuri sérieux? Reba agapipo ngareka nyine ngo Mpa neza rero. Naze ko udafite digidi, ubu ngubu yakuba yinjiyemo, ariko ngufu nta n'isoni, ngewe mfite umugabo. Emeri, ibeshye njye mu matako mugiye ku mayedi, uri amayedi se, uri chéri wanjye. Reka ntucire amasoro yawe ku kuguru kwanjye. Warunadishije mu kibuno cyawe. Emeri, uzongeye kuzajya ye ndagukubita. Emeri, ntukazajya unyinisha. Emeri, nagukubita nkaguha amabere yose y'iwanyu na mama wawe na bene wanyu.